Ibihe byiza cyane kuri mwese mukomeje kudukurikira mwese mukomeje gukurikira ibiganiro bitandukanye byo kuri Host TV Show ndabasuhuje cyane kandi mbifuriza amahoro y'Imana mbifuriza amahirwe mu byo mukora byose uyu munsi mbaye kaze mu kiganiro cyacu tugiye kugira ikiganiro kiza cyane ndi kumwe na couple nziza n'abantu b'inshuti zanjye nibo tugiye kuganira reka mbaye kaze kuri Host TV Show hanyuma tuganire ndabizi ko muri buze kuryoherwa nge natangiye muraho neza muraho Jiste uraho muraho neza ro Nari ngize ngo kuvuga birakoranije Numvise kuvuga gahoro nagira numve ko yazamuye ijwi nkuko nari Inazamuye ijwi nari sinari Ya Mumeze neza se Turamahoro Murakomeye cyane Mbaye kaze kuri Host TV Show Murakoze cyane Mumeze mute se murugo Mumeze neza Ntakibazo Jiste ibyo ndaza kubigarukaho mu kanya by'ubuzima bw'ukuntu mumeze muri iyi minsi amezi abiri ni makeya cyane ubarimo abatashabara kibereye mu kwezi kwa buki muraza kuza kudukunduza mu kwezi kwa buki kuba kumeze nk'abantu bamaze imyaka myinshi bari mu rugo ngo harimo nanjye twebwe ngo tuba twarabyibagiwe byanashoboka ntawamenya muzabimenya n'umumara kuhagera ariko ntabwo byibagirwa barabyibagirwa rata nawe baba babishaka oya ntimuzabyibagirwa mbere yuko tuza kwinjira mu by'ubuzima rero bushyashya murimo uyu munsi ndashaka ko tuganira ubanze mutubwire nyine ubundi couple ya Jiste ako wundi nabavuze nta nubwo mwigeze mbaha umwanya kugira ngo batwipresente yabanze batwibwire kandi babivuze tuvuge n'ubundi batangiye bivuga inshuro ebyiri ntabwo nakivuga ndi kumwe na couple ya Jiste Kayiranga ndetse na Ines nibyo ngibyo ni twebwe ni Jiste ni Ines So wundi tujya tugira akantu dushyiraho twakise ngo ni Justin's Foundation. Okay. Kavuga. Justin's. So urumva nk'uko wakwandika mu Gifaransa ukandika Justine ariko ugashyiraho S. Noneho ukabisoma mu Cyongereza ukandika Justin's. So ngo nawe uze gukora ubushakashatsi uze gufata ibi. Nta kuntu se wadufasha tukumva. So kugerageza ubyandike. Ubyandike. Ntibuze kuza kubyumva. Uraza kubwira. Wenda wandike Justin's. Ndabivuge numara kubyandika numara kubyandika urahita ubona ikintu cyabyo ndetse kandi gisobanura icyo bivuze ok ubwo nta kuri kari kandi kuko keza harimo kombinezo kombinezo setu ok njye ngo hari icyo natangiye kumvamo ubwo n'abadukurikiye nabo baraza kugenda bagira ibyo bikuriramo bitwaye Jiste na Ines mwamaze mbere y'uko mubana mushinga urugo mwamenyanye ryari ubundi ro kwa kera twamenyanye mu 2011 2011 nibwo twamenyanye nari ngiye kwiga muri kaminuza I Kabgayi cyangwa si Muhanga muri Iseka ndumva ariyo kaminuza ibi Muhanga niba ntibeshye neza so icyo gihe nari ngiye kwiga nepi umunsi umwe ari ku cyumweru njya gusenga muri Zion Temple y'i Muhanga so ubwa mbere nari mpageze ariko bo nari nkiri umujene pensi wenda hirya y'ibyo ngibyo ngira impano yo gucuranga so abacuranzi rero kenshi na kenshi bakiri abana reka mbivuge gutyo bakiri batoya mu myaka ubwo rero ndamvuge ngewe ne kuvuga abandi ataza kugira uvuga ko namubeshye ngiye ku gihe cyanjye icyo gihe nagiye numva yuko ngomba kuba umucuranzi kandi nari mfite amakuru yuko muri Zion habamo abakobwa beza so nabwo ni uko biri kose ngiye muri Zion nzabona umukobwa mwiza tu
So uwo munsi yari ku cyumweru na 2011 mu mezi rwose ya mbere kuko twari turi mu gutangira umwaka so ngeze mu rusengero tumbona abaririmbyi imbere nayo mubona ariko mu kumubona urumva narose mbona arabonaga nk'abana bakobwa bari imbere bien sûr bari beza bose nta n'umwe pe bose bari beza ariko none numva umutima wanjye uguye kuri uyu ariko ndavuga buri hano ibya indi nyine byacu by'abasore by'amarari ya gisore reka reka bivemo ndirike no gukomeza ari imvugo igezweho muri ino minsi ngo yo kwishyiramo ntambwe cyane ndavuga reka nayo kwishyiramo ntambwe 18 mbe ndetse ntazo kwishyiramo n'ibintu bitari byo ariko vraiment wenda nuwa uramutsuye n'umuntu wasengeraga no muri zayo n'icyo gihe yakubwira ko inesi yari mwiza wow nuko mubona ari mwiza uyu munsi n'icyo gihe yari mwiza no wabyibuha abana no kugwa muri mwiza so icyo ngicyo nicyo nibuka muri 2011 so ntabwo nagiye ngo mpite nk'umucuranzi mu itorero ahubwo nabaye nk'umuntu usanzwe nkasenga umunsi umwe biba ngombwa ntabuze umuntu ucuranga so nsamu ujya gutanga umusada n'umusada wanjye ako kanya nawe tugira agaciro kuko umucuranzi bari bategereje yahise aza njye nisubirira mu ntebe yanjye y'abantu y'abitabiriye amateraniro rwose muri rusange ariko naho byahereye bihera aho ngaho biza kugera igihe joininga korari muri Azaf aho yaririmbaga ariko n'ubundi ngeramo yari umukobwa utinyitse kumbe mwitonda abantu bose baramutinyaga baramutinyaga ariko atari uko ari umunyamahane cyangwa iki ahubwo yari umuyobozi nawe yari umuyobozi muri Azaf ndabyibuka ndumva yarashinzwe discipline cyangwa discipline we so ngeramo rero numva noneho mu kugenda bamenyereza hakaba ubwo wenda nagize gutya nkabura twagiye mu mavakanse nagaruka rimwe na rimwe baranyibagiwe kuko ntabwo nari active cyane so biza kurangira ariko nsa nkaho ninjiyemo neza mu mpera za 2011 ndabonekamo neza navuga ngo mbe mu full time so umukora ari mu full time nibwo navuga ko twatangiye kujya duhura kenshi ariko ubwo hagati aho ngaho twari twaramaze kumenyana yaranzi nari muzi nk'umudisipline yashoboraga no kuba yagombaga gutunga nimero yanjye kugira ngo ajye ampamagara ahamagara umucuranzi amubwira ati wakerewe repetition yatangiye so ukamamagara nk'umuyobozi ntabwo yampamagaraga kuko urumva byonyine ubonye nk'ifoto yanjye y'icyo gihe ntabwo nari umusore w'igitanga ntabwo nari umukunzi ntabwo nari umuntu ukunditse pe nzakwereka ifoto undi munsi ntabwo nyikwereka uyu munsi nshaka nyikwereka rata imbe kujya kuri Facebook urayizibona so mu by'ukuri urumva rero yamamagaraga nk'umuyobozi uhamagara umuntu ayobora kandi ufite inshingano so tumenyana gutyo ariko njye mu mutima nkifite ka kantu k'umunsi wa mbere nageze mu rusengero mubona so birangira 2012 niho natangiye kujya mwegera mu gake gake ariko nabwo singira ikintu na kimwe mvuga so nkamufata nk'umuyobozi nkamwubaha 2013 mu kwa mbere ntangira akazi kuri radiyo yabaga imuhanga n'ubiracyariyo yitwa Ubuga kijya nkajya nkora ibintu bisanzwe byo mu animation ariko ntabwo nari nakabaye umuntu w'igitangaza ku buryo wenda navuga ko nari bwitangire igikundiro ku bantu bose ngo bamenye ngo bintu jisite ukora kuri Huguka ariko ntangiye kuri Huguka niho ibintu bisa nk'aho byatangiriye ariko bidakomeye cyane so mbayeho ngaho ariko muri icyo gihe natangiye gukora kuri Huguka nkazajya noneho ngo natangiye kujya n'umwegera gake gake tangira guhamagara ubundi nagiraga sisiteme yo kohereza abantu SMS muri rusange niba ari repetition niba ari iki nkazimuha nkabona aransubije ari muri bake bansubizaga akavuga yego twabibonye turaza kwitabira namubwira yego Imana iguha umugisha so bikamera gutyo ariko rero biza kugera igihe nundi avuga reka ntangire n'umwegere gake gake so tutangira kwegerana rimwe nkamuhamagara amubaza amakuru akansubiza
tanto namuherekeje tukagira nko mu mujyi agakomeza nge nkaita nkatira aho ngaho nasubiriyo nta so ariko bigeze mu 2011 mu hagati ntangira kubona ko ibintu ngomba kugira icyo mbikoraho so nda 2013 sorry urakoze kunyibuza umva ko nabwo umuntu unyuzuza nibagiwe arangarura mu murongo so 2013 mo hagati none bwo natangiye kujya muhamagara nkubwira ndagushaka ndagushaka byihutirwa akaza yangera imbere kumvaga nimushyizemo kwinshi kumubwira ngo ndagukunda so yangera imbere nkumva ubwoba nahita mubaza nkubwira inzu kimwe nagushakiraga ati ndashaka kukubaza ubona nitwara nti mu rusengero nshuranga gute kubera iki icyo bacyahitaga kimfata nyine nta kintu navuga ngaha nshobora gukubitwa so akahita ambwira ati ariko mbona ubikora neza iki numva nari nageze amfata n'inshingano zo kuba umuyobozi w'indirimbo byo mu nsengero bita worship leader so nkamubaza none se ubona kuyobora indirimbo mbasha kuzitera neza cyangwa aracyarimo ikibazo akambwira ati oya turabikora nta kibazo rwose ni rwose ni nicyo nashaka kukubwira ntacyo ngaho ijya imbere mwerekezo ine atarabihunga ubwo iyo yaguhamagaraga buryo akajya kukubaza ibyo bibazo bimeze gutyo we hari akantu wari watangiye kumva kuri we gatoye hari ubwo namufashe nyine urumva yakomezaga kumpamagara akampamagara umva ari ikintu ashaka kumbwira gikomeye ko hari ndigo kuko hari n'igihe yigeze kuva i Kigali yambwe ngo aranshaka agera i Muhanga urumva umuntu wari uteze ava i Kigali aje i Muhanga ntabwo mu by'ukuri yabajije kukubaza ngo yitwara gute ngo ndirimba neza angeze imbere kuvuga ngo reka tuzayikoresha gute ndamubwira nta kibazo ariko ubwo nahise muvumbura ndavuga harimo akantu guhera umunsi nyine urumva nahise mufata rero se hari akantu wumvaga kuri we muri icyo gihe wapi ntako wowe wamufataga nk'umuntu uraho ngaho usanzwe nk'umuyoborwa ari umuyoborwa oke ariko urumva ubwo byari bimwe hagati nakubwiye ko nakoze kuri buguka niyo mpamvu nabivuze kugira ngo naza kwibagirwa yageze kugira igihe bakazajya bama gukora ku masaha y'umugoroba naheraga saa mbiri nkaba muri studio saa tanu ni saa mbiri naheraga cyangwa saa moya cyangwa saa mbiri nkaba muri studio saa tanu z'ijoro so ariko iyo byageraga saa tatu saa yine twahitaga dutangira gushyiramo indirimbo zitari indirimbo zikubita cyane kuko abantu babaga bageze mu masaha yo kuruhuka no kugira ngo batangire kujya muri mudi yo kuryama so nibuka rero umunsi umwe ndi muri studio fati nkazajya nshyiramo indirimbo nkazitura abantu batandukanye bo muri Muhanga avuga abari Nyamabuye abari Gahogo abari Ruvumera abari hehe bose nawe bari za harya hano uri kugana kuri gereza bayita ngo iki mu Ruhina rero nawe uri Muhanga ni Muhanga ndahaza narahinze so abantu bose nkabatura indirimbo noneho biza kugira igihe noneho nshyiramo indirimbo ya The Ben yitwa inshuti nyanshuti ndangije ndavuga ngo indirimbo ikurikiyeho yitwa inshuti nyanshuti nyituye inesi kuko iwabo ahantu batuye bahita mu biti nyituye inesi uri mu biti wenyine n'izindi barondoraga abantu bavugana abantu amazina abo dusengana abo twigana nk'abavuga amazina nka ziba bigeze kuri iyo ngiyo ndavuga nyituye inesi uri mu biti aha ngaha rero utarabivuga ntakubeshye aho niho natereteye niho nshobora kuba naramubwiye ngo ndagukunda niba yarabyumvise simbizi ntibayumvise ajya abivuga kuko yarampamagaye ahamagara ngo nimumve radiyo guhuka ngiye kugutura indirimbo ngo ngutembere numva nyine bibanje kunsetsa atayinyoherereza ngo nyumve cyangwa ayiririmbe nyine ngira amatsiko yo kumva iyo ariyo nshyiraho ku masaha nyine ku mugoroba nari ndyamye nayo wumva navuze nuko nguko yuko inshuti nyanshuti ayituye inesi oya ntabwo nigeze numva ngo yayituye umuntu umwe gusa njye ntashyizemo nsanga nyine indirimbo yagezemo ntabwo nigeze numva bwa mbere mba nyine nakomeje kuyumva sinabyitaho sinabigira ariko numva ni ka kantu kakiri kugenda iyo ndirimbo rero ndimira guteretera hanyuma ntabwo yandiretere neza
kuko numva nyine nta kintu navuze nta kintu yakuyemo cyangwa ariko ntakora ikintu cyitwa kumukurikirana ahantu hose agiye epuye biza kugera rero igihe urumva indirimbo narayimutuye bura cy'abantu bakabaranyiha ngo ajiste ngo kuki ngo hari umuntu watuye indirimbo ngo uriya muntu watuye indirimbo ni muntu ki so bamwe bari bamuje batari kore ibyawe na inese ibintu ndabwira ngiye ariko na bisuko yose ni mwabavuze niwe nari nibagiwe rero nawe nayo mutu ariko ukumva nirashaka kubyumva nawe batangiye kuvumba so birangira rero nyuma y'icyo gihe kuko urumva muri izo nshuro zose namuhamagara nkubwira ndaje ndagushaka uyu munsi ndashaka ko tuvugana amatera narangiye uyu munsi ndashaka so bigera igihe we menya yarageze ngo akaba akarambirwa bisa kugera umunsi rero nibuka yaje arambwira ati rero hari mu familiye wabo afite ubahanze ati rero ndi hafi kujya rero kujya hari igihugu yagomba kujyamo ndi hafi kujyayo vuba ngaha kandi niho nzahita nkomereza n'amasomo nshobora kuzagaruka kera ntinzi urumva twari tumaze kuba inshuti nk'abavandimwe yego musigaye mubwirana amakuru yose so aza kubimbwira abimbwiye nawe ubwe yakwera ubuhamya umujinya nahise ngira n'amahane ako kandi ndamubwira ibyo bintu ugomba kubyanga ntabwo ugomba kubyemera ukagira ngo ningiye mfata icyemezo muri famiye ya ariko ntubyemere ibyo bintu wapi ntabwo byashoboka ko yagomba kujya muri yambwiye ko ari muri Tunisia ndavuga icyo gihugu cy'abisilamu urumurokore reba ahantu wari ugeze urabona byashoboka bityo usura n'uzakomeza kuba umurokore ntubemerere so bigira intambara cyane ntekereza ko ari abantu yamfatiye ariko n'ubundi araceceka ntiyagira icyo ambwira arabyihorera birenze amaso n'amatwi biza kugera urumva ariko ubwo yabimbwiye gutyo arangije arambwira ati nyine ugutegereza tuzaba tureba uko bizagenda hanyuma muri icyo gihe nakoraga kuri buguka abantu twakoranye nk'abafisto barabizi nakundaga kugira ikintu cyo kurwara igifu uyu munsi umwe ndwara igifu kiranzengereza nari nagiye ndabyibuka nagiye ku buhanda za gitwe nagiye mu nkuru icyo gihe nari nakoraga urubuga rw'imikino kuri buguka so njyayo ariko igifu kirankubita bya hatari nukinkubise sinabasha no gukora ikiganiro babibwiye shefu wacu waduyoboraga kuri buguka arangije aravuga ngo Justin niba ari icyo kibazo afite cy'igifu umutakeneye ni uko ashaka umugore amba ayo niyo makuru naje guhabwa ntitije sitakeneye kugira ngo akire igifu kireka nashaka umugore ubwo kizakira so barabimbwira ariko ubwo nari nibereye mu rugo ko n'abana na fisto kandi twarakoranaga kuri buguka so nimugoroba rero ubwo urumva navuye ku igitwe mbwira inesi nishani narembye ko ubundi nari twari twarashyizeho nari namushyize kuri gahunda reka ari kumvuga buri gitondo namwandikiraga mesaje yesu ashimwe waramutse neza akansubiza ko uruzi gutereta muri yesu narangiza nkamubwira oke kuko nawe yabaga agiye ku ishuri nkamubwira amasomo meza nanjye ngiye kujya ku ishuri so bo bigaga bombi niki so akambwira ati sawa nibwo turasubira yavaga ku ishuri nawe agasanga n'undi narimo indi mesaje sava wavuye ku ishuri umeze neza agahita nawe yahurukaga ari uko amaze kubona mesaje akansubiza so byari biri muri ubwo buryo n'umvuye n'igitwe rero narembye ndabyibuka yuko nahise mubwira narwaye nta nubwo nakoze ubu ndaryamye nuko ahita atumye umuntu ubundi twasenganaga n'umubwira ngo jya kureba Justin yarwaye mushyire ibi n'ibi niba aramutegeka nta n'amafaranga amuhaye so ntipe yitwa Poli abimusanze aza kundeba ubona nyine nawe yagize ubwoba yumvaga hari ko ndi ndembe yayindi yo kujya mu bitaro ahageze asanga icyo akora nyine ni igifu yaranzaniye amata n'utundi tuntu so arangije yisubirirayo ubwo fisto nawe ahaziye ndamubaza se ku kazi byagenze gute ntibandakariye ahita niko kumbwira ibyo shefu yavuze nibuka rero icyo gihe ku mugoroba nibwo twavuganye arampamagara arambwira ndagusengera ibiki byose uraza gukira ndamubwira nshani shefu wo ku kazi yambwiye yavuze ngo kugira ngo ibi bintu ngo nzabikire ngo ni ugushaka umugore ko namubwiye aje itambwira noneho ngo ntacyo ngo ngiye kugusengera imana izaguha umugore niko yambwiye imana mu byumvaga mutima koko ari kujya kubikora
Narambwiye niba wumva ari cyo gisubizo ndabikora. Ntabwo se wowe hari harimo akantu gatoya muri mutima uvuga ute se ashatse undi muntu ura kandi ubwo yandi twari tumaze kumenyeranamo ukuntu. Oya urumva karatangiye kuzamo hari ukuntu nyine sindabyita gute karatangiye kuza ariko ndi wa muntu udakwiye gukundwa agatransfera urukundo agashaka kuruma atavuze yego noneho nanjye rukanzamo kandi nkumva sinshaka kubijyamo wahabona ntabwo ari umutipe nakundana nawe wakundanaga ibyo akora byose ntabwo nakundana nawe rwose nubwo ari umwana mwiza ku bantu ntabwo byashoboka ibindi byose ndabimukorera ariko nkumva urukundo ruraje mvaya ubwo ruzajya warukundo we subirayo ntabwo byavamo ariko natabyara bimurima nakabeshya kubera ko hari igihe nabwo nigeze kurwaraho mbere urumva aza kunsura abona ndarenge ahita nsigira amafaranga ngo ninte ngo mu gitondo mbyuke ntega ntahe mu gitondo ajya ku ishuri avuye ku ishuri ambaza niba nagiye asanga sindagenda aza arambwira ngo ninze mu mujyi duhure ngeze mu mujyi kuko urumva yahise mbwira ati ngwino mu mujyi duhure uhita utaha ngeze mu mujyi ahita njyana muri resitora abanza kujya kungurira ibiryo kugira ngo ngende kandi yaguhaye n'agatike kenshi ngiye no kurya byari byananiye yari yageze n'agahinda ubona yenda kurira urumva ibyo byose ni ahantu byatangiriye kuko mu bihari aho narwaraga akanyohereza imiti ukabona yanyitayeho mu buryo bwose nyine urumva byitwaga ngo ni umuvandimwe we muri Yesu ari gufasha ariko kari karimo nk'uko yabivugaga urumva muri iryo joro nibwo nabimubwiye arambwira ngo agiye kunsengera ngo Imana izampa umugore so kuko ntari mfite kumubwira nti wambereye umugore ntumbwire none unsengere ubwirira Imana izampa umugore umeze nk'uko wowe umeze muri iryo joro ariko Mana yanjye ako siko kuvuga byari byarakurembeye neza byari byaranze ndumva nshaka kumenya ahantu waje gutabara rukavuga kuko umuntu yanahumura twahagiye urumva ndamubwira nsabira Imana izampa umugore umeze nk'uko umeze nti njyewe siko ndumye ku isi urumva byakunda gute nyine nsabira Imana niba ubwo ubona yuko atari uko nk'uko biri bugende ubwo simbiza ariko ubu niba ugiye kunsengera nsabira icyo ngicyo so yahise ambaza yabivuze ari seriyeze byataye arambwira ngo jisite nkubaze ikibazo sikubwo wese bugica mu maso ndabwira karabaye tu kubazwa ikibazo nawe ubonere igisubizo ndamubwira mbaza ese ubundi urankunda mvuga simvuge yego simvuga yego akambwira oya iyi ndobo ndayikizwa so namaze nka amasegonda hafi na 30 ntaramusubiza ati ko utansubiza ndamubwira yego ndagukunda ngo he ngo sawa ubwo yambwiye ngo sawa ngo se kuki wankunze tumbwira tubyanjemo nta mpamvu yindi mfite nta gisobanuro mfite ariko ngiye numva ngukunda so ambwira tuke ati nta kibazo ati ni byiza ubwo nkunda ndangije ndamubaza none se ko mbikubwiye wowe ko nta kibi bivuze ndumvaga navuga ikiro niyo namufashije kugira ngo abivuge ikintu yambwiye yambwiye ngo pome ngo nta kibazo ngo ariko ngo ntabwo byakunda ni kubera iki ngo nyine ngo ngiye mfite undi nubwo yambwiye ngo mfite undi ngo ntabwo byakunda ni se kubera iki ngo niyo ngo ntabwo byakunda afata icyo ngicyo ko ntabwo bitakunda niba se ufite undi ahita ambwira ngo yego ahari ngo yego ndamuzi se basi ngo yego ushobora kuba umuzi baba we numva ndashize mpita amazi amumara nk'igihe kingana iki ntakubeshe uburyo bw'igifu narabwibagiwe narabwibagiwe ako kanya ndabona ikambayeho tu worship leader muri Zion umuririmbyi mugenzi we yamuteye indobo ndi kumva ari na titre ni inkuru ikomeye cyane so ndamubona arambwira ndamubaza mumaranye igihe kingana iki arambwira ngo tumaranye
amezi abiri n'umuntu ushaho gobera amezi abiri nari impari n'umwana nari muri inyuma gutya yego ariko ntafite uburyo mbivuga naratinye so numva ngiza gahinda numva n'umujinyuranyije ndanje ndamubwira ko nta kibazo ni byiza imana izabahire kandi nyine bizababere byiza nitangira gute numvaga nta n'ikindi kimfite cyo kuvuga duhita dukupa ntitwavugana buracye mu gitondo nari mfite gahunda yo kwizira i Kigali ndaza nkizira i Kigali byanjye narinjemo habe no kumuhaya ya message ya mu gitondo ya bonjour narivuye kandi ari ubuvandimwe byose mpita mbivamo ndavuga ni ya mpaye ntindo hari sound ubwo ngubu uwo munsi nahise nzi Kigali sound so numvaga ntashaka no kugaruka imahanga ku cyumweru kandi hari amateraniro ngomba gucuranga tukaririmba so numvaga ntari bugaruke so ku mugoroba kuri uwo wa gatandatu ubwo hari ku itariki 10 z'ukwa munani nanze kugufata umwanya wawe kugira ngo umuntu wawe ataza kukubura ariko twavuganye umwanya munini ho akoranye gato haciye akanya arangije arambwira ati rero nashaka kukuvugisha hari ibyo nshaka kukubwira ntimbwira ndavuga ku mutima ntangira kuvuga ngo buragiye kumbwira kunkaruma mbwire yuko nagomba guhindura imyitwarire ibiki n'ibiki urumva ntangira arambwira ati nashaka kugusaba imbabazi ndamwumva ko nyine ubundi agiye kunsaba imbabazi z'uko nyine atankunze kandi ari byo nashakaga ati nashaka gusaba imbabazi imbabazi z'iki nijoro naraye nkubeshya urumva nyine nari mfitemo akantu k'akajinya nabo ntabwo hakabura n'ubundi bakamusubiza namwifiye cyane imbabazi z'iki ati nijoro ati twaraye tuvuganye ariko nakubeshya ngo mbeshye iki so kumbwira ko ukundana n'umuntu hari ikibazo kirimo murakundana ntabwo ari ikosa ryawe nta n'ikosa rwose ufite kuba utankunze ntabwo ari ikibazo cyawe kuba ari njye wabitindanye rero wikomeza no kubimbwira byihorere ati yoye ati banze unyumve nti naraye nkubeshye ati urya bintu naraye nkubwiye ntabwo ari byo ibiki wambwiye bitari byose ndumva nari nigize umuntu ukaze cyane ibiki wambwiye bitari byo ati nyine ibintu naraye nkubwiye kuri telefone tuvugana none ubu ukumva nawe ntashaka gutobora noneho by'uko se by'uko ufite umuntu mukundana se mpita mbimwinjizamo vuba ngo yego wabashitse ubwoba ibintu byari byahindutse ko nari namwikaruma ahita ambwira ngo ngo by'umuntu dukundana ngambwira rero bimeze gute ngambwe nyine ntawe none se kuki wambeye ahita ambwira ngo nyine ngo hari ukuntu ngo numvaga nyine ntafite igisubizo ako kanya bikagutuma umbeshya se ati nyine ariko nyine niyo mpamvu nshobora gusaba imbabazi none nyuma yo kunsaba imbabazi nyuma yo kunsaba imbabazi urumva nari nagizemo akantu k'akajinya nyuma yo kunsaba imbabazi aje arambwira ngo nyine ngo nanjye ndagukunda wari uri he nari ndyamye ewe uryamye mbura ikintu uvuga mbura icyo nkora nacecetse nk'umunota wose uri kwibaza ibintu bambwiye ibyo ndi kurota biragenda gute ako kanya nanjye mpita mugarukaho
ese ni iki wankundiye iki no nange nitamwikarumana byahata ehe ubundi wabuganye uko ngiye bahagerukana urugoro rutaraza abona gatari umuntu ugomba gukunda mitamumaza wankundiye iki ampa ibisobanuro byinshi bitandukanye atari ko buriya rwose yewe kuva iki n'iki bino bintu byose wankoreraga kuko urumva hari igihe byabaga habaye nka repetition namuhamagara usugeze hehe kutaza muri repetition ati ndacyari mu rugo nkahita umubwira fata moto uze ndahita nyishyura ati ni mwoke ndagunkorera n'ibiki n'iki naje kwisanga naragukunze wankunze kuva ryari numva nawe yari amaze nk'umwaka nubwo nge nari maze hafi itatu ariko nawe yari amaze nk'umwaka n'umuzengereza ariko yanga kugira icyo avuga so nuko byabaye rero ku itariki icumi z'ukwa munani niho twemeranijwe gukundana mbese ngira batwe kumenya buke igihe mwongeye kubonanira byari bimeze gute ibyo byari bimeze gute reka imesa tubwire byari bimeze gute noneho mubonana amaso ku maso urumva na mbere nyine abimbwiye ijoro nyine rya mbere abimbwira mubeshye yabimbwiye urumva nayo nari namaze kubibona byaraje birimo ariko urumva n'imyaka yari ishize ntabwo nayo nari urumva ngiye nagiye mu rukundo nigaga turonkona ariko narafashe desizo yuko ntagomba kujya mu rukundo wowe wigaga muri turonkona urumva nayo narayagize bitari mara igihe ntiga imyaka igera kuri myinshi pe aho nsubire ku ishuri urumva nasubiyeyo abo twatangiranye barimo baranza segonderi yuko nsubira ku ishuri mfite tageti yuko ngomba kujya kurebana n'ikayi ibintu by'abasore urumva nayo ngeze noneho mu myaka yabo numva ngiye kubishyira hariya nanjye nihigiye ndavuga nti bajye ku ruhande bazaza iki gihe iki n'iki nibwo nzinjiramo urumva naravugaga nti nshobora gukomeza nkarimita kwinjira mu rukundo bikaba byangiraho ingaruka nari ngeze mu myaka yo hejuru ndavuga nti igihe iki n'iki ni nagize turonkome ndumva nakwinjira mu rukundo kandi nkumva narwinjiramo n'umuntu umwe tuzabana numva nta mutima mfite wo kugenda umunsi nakundanye n'umuhungu ejo nakundanye n'undi numva sinabishobora niya rero iyo gahunda nibwo yaje akaza muri ibyo bihe akora utwo tuntu twose mwa urarishwa n'ubusa ntabwo bishoboka none rero nuko nangana turakomeza kuva kimwe kuri Facebook bikomeza gutyo navuga ko ari nk'imana yakomeje kugenda imusubiza inyuma ikajya imubuza kubivuga ko yabivuga rwose ari kwifata nziza birakomeza gutyo biraza ariko nkajya nkomeza nkumva nyine urukundo rurimo ruraza rwaza nkareba na tagiti mfite nkabona ntago nkabona birimo biraza abona nyine turonkome ndayirangije n'undi nawe ari kuza mvuga ngo ntacyo bitwaye nshobora kwinjiramo uko urukundo ruza ngenda nkwinjiramo biza ubwo rero nibwo nyine yabimbwiye mu by'ukuri ibintu yankoreraga nyine yarunkubisemo atavuze yego arunkubitamo rundamo noneho mu kubimbwira gutyo urumva kubera na disipuline nari ndiho sinari no kuvuga ngo wenda ngo ngiye no kumureba ngo turicaye wenda ngo mu kabari ngo hehe nkibaza urumva navaga ku ishuri mu rugo ku rusengero ntandi hantu najyaga nkibaza nk'umuntu wambona mu kabari mama akumva ayo makuru ngo yambonye hehe mu kabari ubwo ibintu byose byaberaga kuri telefone ubwo ibindi tutavuganiye ku rusengero ntabihari ni ku rusengero ni kuri telefone ahandi ubwo nibwo tuvuganye kuri telefone arabimbwira gutyo ndavuga oya n'umuhungu ashobora kubona akabona ahari nanjye urukundo rwaransajije reka nze nkwereke nyine ndavuga ntabwo bishoboka mfite undi kugira ngo ndebe kuko niba afite gahunda ubwo ngubwo maze kumubwira gutyo nuko ukuntu yambwiye nyuma sha numva nyine numva ndababaye
yego numva n'imizi cyo n'ibyo cyagahinda tukubera ikintu bikoze ndibuka icyo gihe hari hari bande samudira samudi ubwo hari tariki 9 bucyari 10 ngo niriwe ibintu byose nari nabimenye mu rugo najye nko gufata ibyo munyakuza nabyikubise hasi nkumva nyine mfite ubwoba umutima ukambwira ko icyo wamubeshye nimubwiza ukuri ukamubwiza ukuri niyo bidakunda bikarerera ariko ukuri kwawe kwabonetse yego maze se ndamubwira ngo nakubeshye nirirwa ndwana nabyo urumva isaha twavuganiye nijoro mubwira ngo mfite undi bwarinze dutandukana hasinziriye ukireba ubundeba guvugiye iki mu gitondo nirirwa gutyo nuno kubera ari yaje Kigali hari igiterane bari bajemo cy'urubyirukano yasengeraga mu rugo wabo numva sindi umuhamagare nkumva ko ari muri Eglise komeza kurwana n'umutima nkumva nyine nta mahoro mfite numva neza neza wapi ariko ndimo n'umutima wanjye yuko ngomba kumuhamagara nkamubwiza ko nibwo nyine nategereje ku mugoroba biragera ndamuhamagara ndabimubwira ngiye kumva numva nyine ambwiye kuri ndavuga nti kumbwira kose uri bugaruka ndabizi yari agufite ndavuga nti ibyo urumbaze byose ibyo uri bukore byose ndabizi neza kuri bugaruke ndamubwira nyine musaba imbabazi ko nyine birarangira tubijyamo bo hari samedi gushyari demanje yahise aza imuhamagara mu materaniro saa mbiri nari ndi mu rusengero yari ageze mu rusengero ari ubwo nkibaza ubwo nari ninjiye mu rukundo nkibaza ukuntu abantu bitwara mu rukundo biranyobera nkumva kurebana nawe gutya mfite agatsiko kumenya ukuntu umwari bajya kuri uwo munsi ntabwo ntabwo ariko twari twemeje yuko ibintu byacu bigomba kuba entre nous no ku rusengero atagomba kubimenya nta muntu ugomba kubimenya abantu babiri gusa ubwo gitondo araza njya kuririmba turamanuka amatina ararangiye mbese ntabwo tugeze tunarebana mukabisuhuje ariko no twari dufite amasore natwe turi kwibaza hita nta arampamagara mbese ko igihe utansuhuje turavugana kuri telefone ntabwo nari guhagarara aho ngaho nyine nkomeza kumva mfite isoni nibaza ukuntu nyine mpagarara imbere kandi nkuko dusanganywe buri musanganywe nkuziranye ariko nkumva kumufesinga gutyo noneho ni ikibazo ariko nyine byagiye biza ndabimenye rero mbega isi twabiryoshye nawe twakomeza n'ibindi bikaza kuza kuba twafata umunsi wose kugira ngo tubiganireho urumva isi twahereye mu 2011 ngewe niho nafatiye kuko niho jisite yatangiye kwinjira mu rukundo ikagira uyu munsi mu 2021 yarabyaye ikintu gikomeye cyane nk'icyo yabyaye umunsi ntabwo ari ibintu umuntu yavuga mu isaha imwe cyangwa mu minota imwe gusa ngo birangire nyuma rero mubaza kuza kwinjira mu rukundo murarwemeranwa urumva nyine nyuma ubwo se ariko ubona ufite ibibazo byinshi byo kwibazaho nyuma kugira ngo muze kuza kongera kwicara mu huriro hamwe se byagenze gute byaragoranye yaragoranye n'ubundi kuko urumva ahantu twasengeraga hari akantu kameze n'andi akita nk'akabariko hari mu itaje ariko kwa kundi usohoka mu itaje hakaba hari utuntu tw'utugiriyaje tukurinda kugira ngo udahita ugwa mu gapisi twacagamo abakenshi rero iyo abantu barangizaga amaterano bakundaga gusanga ariho bahagaze ariko naho ntitwatinyukaga kuhahagarara kugira ngo batagire udukeka kandi rero mugomba kubona na maso ku maso bikaba ngombwa rero yuko tuvugana turi nko kumanuka muri esikariye umwe ari mbere y'itaje urumva
Kuko twagomba kuvuye igitaramo i Muhanga ku mugoroba tukaza i Kigali twarara mu gitondo tugafata bus tugenda i Bujumbura. Yapfuye arampamagara tukiri igitaramo dutegereje imodoka yari igiye kudutwara. Urumva ubundi hari handitseho Ines azava. Nari narahinduye naranditseho ngo gift. So umutipe rero twasenganaga umwe twaje kujyana n'i Burundi. Don't give a question. I'm joking. You don't do the shark. I call him from Bemogachi. I call that Tamakurunis. So, room for yes, a tangy and night in which Mason Hamiso could do chunga chung. Find the fingers of Kubita Hora since the Koya because Javan, the good job. So, Mugusaka, I don't know. Now, I've got to be ties to begin the knees. Yeah, twice to San Hamish and Chimichi Mason. Intambara ariko kuri twebwe ntabwo yari ikomeye ahubwo ku bari bayizanye niho yari ikomereye yari page imwe ntambara yize gute kubera aho yamaze kumenyesha ko mukundana bahise batangira kubarwanya mu itorero cyane Yesu oya kuri wa Marene nyine Marene sasa bijyamo Marene ati bishoboka bite kwiheza kundana na Juste kuko numva navugishaga Ines akavuga ati ya Juste muhungu wanjye yabona guri murakana niguta abana banje niguta abana nitwa ko ari abanje bakundana ntibanabimbwire ntibabanze kungisha inama so ahita bagira rero inamba namize nari munyishorega numva wenda simbizi niwe musore yariho ariko ibyo numvisha icyo gihe so ndavuga bisa nkaho byahise biba intambara cyane atangira gutanga n'amaraporo mu bayobozi b'itorero avuga ngo abana babadoresango bakundanye ngo ntabwo mwitorero byemewe bla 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 so biba biburugamba biza kugera igihe mbona yuko bishobora gufata indi ntera nakarandevu n'umpasteur umwe mu bo twari dufite njya kubimubwira kuko nari mbisi ko nababiza inkuru yari yamaze gusakara epwinda turagenda turaganira ndabimubwira ushobora kuba warabyumvise ariko nagira ngo ngende kumenyesha urumva twari twaganiriye n'uyu dufata icyemezo cyo kuvuga kugira ngo hatazagira n'undi muntu wenda ubyumva akabyumva ukundi tubimenyesha abashumba b'itorero nk'abapasiteri batuyoboye kandi ari mu rusengero naho twahuriye dusanzwe dukora umurimo mu rusengero so twemeza yuko tugomba kwibwira umupasiteri so tumuhitamo umupasiteri umwe turagenda ndagenda abanjye njya kubimubwira ndabyibuka yambaje ibibazo byinshi ambaza Ines ko ari umwana w'imfubyi ukaba wigawe muri université dore nawe iwanyu nibo bakikwishyura université n'ibiki n'ibiki kandi busi Ines aramutse ageza nk'icyo akenera wumva witeguye kukimuha wumva witeguye kugishaka urumva wowe uri tayari ndamubwira ntabwo ngiye namukunze kugira ngo muhe ibyo ntafite twakundanye icyo nzaba nshoboye nawe akingeneraho nzagikora icyo ntazaba nshoboye nawe azabibona ko ntacyo nshoboye ntabwo azakinsaba kandi pe niko byari bimeze urumva so abapasiteri cyokora arabyumva ntibyagira ikibazo kinini kizamo
ugurumva 2013 yari mirangira tujya muri 2014 ariko ugurumva hirya no hino ntambara ziracyari zose baratubombarda ariko pe twagerageje gutuza namuntu twigeze dusubizanya nawe meme no kuri kazi tandukanye zagiye zibaho bizashobora kudutera kugongana twageragezaga kwikaruma mu buryo bwose mbese intambara zaturukaga hanze mwebwe nta kintu zigeze zihungabanya kuko harimo naba harimo nabasha naho byageraga bakatuvuga egida uyingo yahari orari nge uhari sibyo bakadutaramaho turaho ngaho so ariko kabihorera tu kugira ngo giye guteza intambara cyangwa se urusaku kuko urumva twari baririmbye mu rusengero kibaza ibintu bigiye guhita bizana induru mu rusengero tukagerageza twebwe kwikaruma nubwo bavuga ibintu byinshi tu tukarekeraho ngaho so rero 2014 njya muri stage kuri RBA icyo gihe ya hari kuri RBA nagiye ngiye muri stage ngenda byibuka nagezeyo performance nziza cyane byari mu byo mu kwa gatandatu nitwara neza ariko nyine muri RBS nabona akazi ahubwo mu kwa cyenda mpita mbona akazi muri Lemigo TV so abantu urumva nabona ari misemba full time Kigali gusubira igitarama byari gake gake najyaga muri weekend cyane cyane abantu bahita bavuga batambo ati bya Ines birarangiye ukuntu yari yaratwishongoye reka Juste ubu yasubiye i Kigali umunyamakuru Juste tuzi ntabwo Juste yakwiteza akayinesi ko muri segonderi so byari ikibazo gikomeye ariko nkajya i Kigali nanjye mbizi neza yuko bishobora kuzangora kuko urumva nari ndi expose mu buryo bwose so ariko nkasigara ndwana n'ikintu nasize mbwiye pasiteri ndamubwira pasiteri uko byamera kose uko nzaba meze kose ngiye nkunda neza so nta kintu numva kizambuza kumukunda so ibyo ngibyo noneho biragenda biba nk'ikintu cy'igihango nari mfitanye na Ines epinda nabyibuka ko kimwe bintu nasenge ndavuga mana uzamfashe uzadufa kuko nibuka ko dukundana twagiye nka nyuma y'iminsi ngayo twarasenze n'undi turi kuri telefone turasenga dusengera nyine iyo relationship yacu kugira ngo donc tutazigera dutandukana so ibyo byose rero byaramfataga ndi Kigali je suis urumva wabaye umunyamakuru nawe wa mwana mwakuranye muri karitsiye aba yakubonye kuri televiziyo bavuga amakuru neza bikubitamo burake njya no mu rugo rw'imikino nazajya ncishamo nkajyamo so birangira gutyo ariko ubwo intambara biza urumva intambara zarabaye ariko mbonye akazi abantu batangira kuvuga bati umwe none ubwo Juste afite akazi bifite uruvugiro noneho abarwanyaga se bahise bumva yuko aribwo bigiye guhita birekera burundu cyangwa bahise bumva ko noneho hagiye kuboneka igisubizo bo ababirwanyaga bumvaga yuko noneho byibura hagiye kuboneka igisubizo ku ruhande rumwe kuba igerageza kudushyigikira bari babonye ni buri kintu cyatuma duhumeka ariko niba baturwanyaga bahita bavuga ati Nese wowe ugiye kurira mu myotsi Juste yabaye umusta so Imana yaratufashije aho ngaho njye nibuka ko nyine niko yajyaga ambwira ati ngiye ndagusengera ibyo waba urimo byose ati ndagusengera tu indi ntabwo ari bigira ubwoba ubu ufite ubwoba mbwami yuko Juste yawe umusitari yamenyekanye akorana n'abakobwa twese twari turi abakobwa nari mpari ba Yvonne ba Joela ariko twari na benshi bari benshi bari benshi cyane ntabwo wajya kugira ubwoba uvuga uti se wa mbwami ntari buze guhitandeka sinzi impamvu ntigiraga ngira ubwoba mpamvu ajya kugenda naramubwiye ntago ngiye mu ruhando rwo guhangana n'abakobwa ko bazaza ndamubwira nubona bibaye ngombwa ko hari ubufasha uzabimbwire ndambwira ntago ariko mbyifuza ariko nibiramuka bibaye ntago nshaka kuzakubangamira nibiramuka bibaye izabe ariko niwumva
urumva umutima wawe uhamanye uko ugomba kugenda tukiri kumwe ukajya mu kazi ukajya muri abo bose nta kibazo ngenda akagenda umutima utuje tukavugana akakomeza no gusenga akakomeza gusenga yaba ari muri studio yaba ari yagiye ku materi ahantu hose akakomeza gusenga rero bimpa byese bimpa gutuza mu mutima numva nta kibazo nkumva nta muntu ndi guhangana nawe sinzi impamvu nageze aho nuko gusenga numva nta muntu ndi guhangana nawe kandi utwo tuntu twose tukabaho tukagongana habe huko ku nyine yagiye avugana nawe bandi ariko byarangira nkumva nta kibazo sinze kugarura ngo ejo bundi twaravuganye ngo mwavuganye n'undi mukobwa gutya bikaba birarangiye simbigarure nkumva ni nk'uko nanjye nshobora kuvugana n'undi muhungu ku ruhande kandi mu by'ukuri ntakintu kirimo simbifatemo ko ari ibintu bikomeye nkumva birarangiye nari naramugiriye icyizere gikomeye icyiza cyari kirimo rero nuko no muri uko gushwana niyo byabagaho hari ikintu kimwe cyadufashaga cyane nuko n'ikintu cyadushwanishije twarakibagirwaga nubwo hari ushobora kuvuga ngo twigeze gushwana n'umusore ariko ubundi twari twapfuye tukagishaka tukakibura kubera twari twarihaye ikintu kimeze gutya cyo kuko urumva ya mpunze ni kwa kundi nabuze mbikubwira yafashe icyemezo cyo kunkunda nta mpamvu n'imwe yo gukundwa nari mfite urumva bo washoboraga kuba wandeba icyo gihe 2013 ukavuga umusore uretse njya kuba ncuranga mu rusengero nari ikiza ubu ngubu rero mfite akaboko ako rero demi hano zavugane nabwo ntabwo byari demi katoza nubwo nari ntarafatika ndatekereza n'umuntu wari uri inyuma yahariye kandi demi katoza ntangira akazi kandi wari bukira ahantu yavugaga eshi site uri boga nyine yabona kuri televiziyo akavuga eee uriya musore wana aruzi aruzi so tekereza n'umuntu uri inyuma yahariye kirya gihe none rero izi muntu urimo wareba icyo rero nacyo cyabaga impamvu yo kumva yuko nkwiriye kumukomeraho nkamukunda kubera ko numvaga ari umwenda nahoraga numva mfite umwenda wo kumukunda kubera ko nawe yari amunza mu nda nta kintu na kimwe rwose cyangiraga umukandida ntabwo nari umukandida mwiza wo gukundwa nafite ibyo ndasaba n'abantu kubera uyu muntu nuko byari bimeze ariko noneho tukaba twaragize n'ikindi kintu cyo gukunda defo za mugenzi wawe nkabanza nkakunda defo ze mbere yo gukunda karitese ibyo rero byaradufashaga ku buryo niba hari uko nitwaye kutameze neza ibyo nibyo yahitaga avuga ati ibi nibyo nabanje gukunda kuko ntabwo yankunze ngo nkundire ibyiza ahubwo yagombaga kubanza gukunda n'ibibi byanjye kugira ngo abashe kubimenya no kumenya uburyo abimanaginga bikaba nuko nguko kubera wenda niba urugero avuze nabi simite mbibona nk'ikosa kuri we ahubwo nkabibona ko ari impamvu yindi ituma ngomba kumukunda kugira ngo mwegere mufashe no gukira kuri icyo ngicyo so bigatuma rero naho umwe yakosaga byaratworoheraga kubabarirana ikintu cyitwa kubabarirana ni ikintu kitatugoraga imbabazi zacu hagati yacu twembi zabaga hafi kubera ko nyine ntabwo twakundanaga bifite izindi nyungu bishingiyeho kuko nyine yankunze nta kintu ashingiyeho kuko yaza kugira icyo ashingiyeho ntacyo ari kubona cyo kumwumva urukundo rudafite ikintu rushingiyeho ni rwo rwatumye tubasha kubirambamo so juste tanto narangaye nabiteye umugongo ariko se ko wabikoze gutya kandi ko ndi kubona kuko nubwo yabyiyumvaga niyo nabaga natannye kuko numva nkamubwira shiri ibyo bintu uri kumbwira ntabigenza ariko fendefe nkamubwira shiri mbabara ni ukuri byari bimeze gutya ariko mbabarira uko amubwiza ukuri ko amubwira wawe yibaza ko biri mu bintu byatumaga runakomera rurushaho gukomera cyane nawe yaba akoze agakosa nkamubwira ariko se kuki so
bikarangira n'ubundi nawe ambwiye imbabarira n'ukuri ntabwo nongera so nta bushobora kwumva n'ubwo tujye kuvugana no kuri telefone n'ishobora gakurira bamubaza kandi ndakurira kuko kazi kosa n'ubwo gatangira gusaba imbabazi mbabarira n'ukuri ninge niyo ninge nk'umunyurira ariko yari na komedi reka niko byita so bibaho ngaho rero nga 2014 15 ibintu byari bimeze neza bigera 2017 akazi ko kuri royo karahagarara urumva ari imigore yarashiftinze ba royo karahagarara so gahagaze abantu bahita bavuga ati ibintu birakomeye yego mana abantu baracyabariho ngiye baragaruka ariko wamenye yumvira so gahagaze icyo gihe ariko mbere yuko gahagarara iminsi yageze sizieme akoze egzeta ararata so inkuru from nowhere tutazi ngo yaturutse he iramamara igitarama ngo jista yanze inesi kuko yarase ikizami cya leta sizieme so bikatugeraho so akambaza mbwira ukuntu wanyanze kubera ko naraze nibuka yuko ubwo ari njye uri kumwangura aje amubwira ongera ukore urumva turi gushaka option niba ari kandida niba ari gusubira mu ishuri turi gushaka inzira turi gukoresha so ariko none izindi nkuru zo zikaza zivuga ngo jiste yanze inesi kubera ko bimeze gutya na gutya so 2017 nanjye akazi kaba karahagaze abantu baravuga ati bya bintu byabo nta mugisha urimo n'imana dore yarabahannye umwe yatakaje akazi undi yararase none babifata nk'igihano cy'imana kuri twebwe kuko akazi gahagaze n'uwo twakundanaga nawe arase bati ntibura ko ibintu imana itabirimo habe na gato habe na gato so bikaza bikatubera ikintu cy'igikomere ariko tukakigenderaho kubera ko ikintu cya mbere twashoboraga kubanza gufata icyemezo tugafata umwanzuro tukavuga ngo turetse kujya gusenga ariko none tukibuka ko twahuriye mu rusengero so tugahora twumva nanone n'irindi deni dufitiye itorero nubwo ritabigizemo uruhare ruri direct ariko byonyine kuba ryari rihari niho twahuriye so tukumva yuko malgré y'ibyo turi kumva bituvugwaho tugakomeza tugakomeza tukaza gusenga tukasekana n'abantu bose tukishimana kubera ko kandi mubizeza yuko babari inyuma bari kuba bakora ikintu cyo gusa naho ubyibagirwa noti tumashini umuntu mu rusengero araguhanuriye jiste wo umukozi w'imana jiste imana iragufuhira imana ifuhira bla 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 akakubwira ibintu byose agahinyura ruhinga akavuga ngo aba bantu iki ni igihano cy'imana umva so ibyo ni ibintu twakoreramo bino bintu byabaye nk'aho bidukuza ikindi kandi binatwongerana no kuba imbere y'imana cyane kuko ndibuka demiseze irihira arabumva nari mvuye muri egzeta umva nari nafashe igihe cyo gusenga ndasenga nyuma kwa kundi mba mutegereje egzeta noneho ndibuka nagize inzozi nibwo nari ngize inzozi zikomeye cyane ndota narasa nari mpuye n'umwarimu watwigishaga ekonomi arambwira nyine ndota ahantu twahuriye arambwira inesi warase na ekonomi wumvaga irakunaniye ntabwo yumva arambwira mu nzozi arambwira ngiye kugwa amafaranga 10,000 ugiye njya kureba amanota yawe ntabwo bishoboka ko harimo n'abo warushaga muri karase batsinze akaba ariwe warase mva twe twarase turi babiri muri karase yego arangije mu nzozi akomeza nyine kubimbwira mbongera mpora n'undi wa kabiri nawe arabimbwira arimo gutangara noneho nyuma izo nge zose nk'izirangiye mbongera ndota izindi ahantu twe twakurigzeta ngo nasubiyeyo ubwo nari nayahakunwe najyanye simukadi nakoreshaga mbere ndayibura sinzi uburyo nayibuze noneho ngiye kubona mbona umuntu amereje simukadi ubwo nari ndi muri duba tuharantu twararaga mbona ajya inyuma y'igitanda arayifashe arayimpereje ngo dore simukadi yawe ndarangije arambwira umuntu undi mu nzozi arambwira ngo wihangane ngiye kwigisha umuntu yesu
ndangije ndakomeza ndi ngo ndi mu nzozi ndimo kumva umuntu kuna rimo kumbwira amaze kumera sim card nayo nabuze b'emisese nyibura muri exeta arayimpereje nungira kuyibona nyishyira mu telefone nsanga arimo abantu nari mfite amugira iryo jambo arambwira ngo ngiye kukwigisha umuntu wihangane arangije nyuma nyine yaje kumbwira ambwira ati wirinde ambwira utuntu tumwe na tumwe bona kamutse mfite ubwoba nubwambere nangeze inzozi zimeze gutyo yego ndakanguka sinigeze mbimubwira numva kubwira umuntu ngo ubuntu wabo se warase naracecetse ndabibana nyuma y'iminsi itatu ndetse zihita ziraza nasanze nageze amanota umunani urezi ko bafatira ku icyenda umunani mera nk'umuntu nyine nda ariko agatima karaza ndongera nibuka za nzozi ndangije nyine ndatuza arahamagara arambwira ati ibyabaye byabaye tujye gushaka igisubizo kigukurikireho muri ibyo byose rero byabaye byabaye nkakomeza kumva cyacu nikitwa ngo ngiye kwigisha umuntu ro usibye gusenga nagiye ku ishuri urumva yaramperekeje mubwe angeza ku ishuri anyinjiza mu kigo arambwira ngo wige kandi byabaye ubyibagirwe rose nigeze niga urumva nagira ngo mwikaye nareba nkabona byose ndabizi ese ndasubiramo amasomo biki n'ibiki mfata igenda senga mana ukize umutima wanjye biki n'ibiki byose nyine nkajya mbivuga ndakomeza ibyari byarasi urumva nagiye muri internet yari bisigaye inyuma ntabwo nari mbizi gusa nakomeje gusenga ariko umuntu naramwize ndamwiga byose nyine ngenda mbibonamo byose uko nabibonye mu nzozi yego ndabibona ariko nkomeza gusenga mu by'ukuri nsubira kwiga sinigeze mvuga ngo ndafata igihe kinini niga kuko nageragamo nkabibona ariko nasubiye muri teta nsinda ariko ubwo naje muri ibyo bintu namwanya ibingibi ntibikagukereza kuko ibingibi nabyo biri mu nzira tugomba kunyuramo kandi bigomba kudufasha gukomera nkajya mu kanwa nkubwira nti ibingibi biraba bigashira n'ibyabanje byarabaye birashira tugende bizashira tugende kumara n'igihe kirekire mu rukundo byabafashije iki nkamba icyo byadufashije bo hariho bamwe bavuga ko kumarana igihe kirekire mu rukundo ari bibi akaba navuga ko ari byiza ariko ngenda bivuga kuko byamereye byiza kuko urumva twamaze kuva 2013 mu kwa munani kugeza ku itariki eshanu z'ukwa 12 2020 kuko naho twakoze ubukwe urumva ni imyaka irindwi irengaho amezi make ikintu byadufashije kumenyana twavuga ko wanamenya niba wamaze kubana bo kumenyana mvuga nari nzi muduye yababaye iyo hari ikitagenda sibyo akaba azi ngo juste niba hari ikintu kitameze neza nituvugana ndabimenye urumva ni uko nguko byaradufashije ikindi bidufasha kumenya kubera ko twashoboraga kubyirukankana tukiri no muri izo ntambara ugasanga turakoze ubukwe n'iki byose birabaye ariko noneho tukananirwa kujera situwasiyo ya nyuma y'urugo ya nyuma yo kubana ariko kubera kunyura muri utwo tuntu twose tw'ingorane byaduhaye gukomera byaduhaye kumenya kurwanira n'ishyaka si byo najya hirya nakumva bari kumbwira ibiki nkabwira n'uyu nguyu yajya hirya yakumva bari kuvuga n'uyu urumva ku buryo byatubereye inzira nziza yo kugira ngo twituraho tugeze uyu munsi urumva nicyo ngiye mbona byatuma ari kumara n'igihe kirekire mu rukundo donc muri fiancaye nicyo mvuga byaradufashe kandi mbona yuko ibyo ngibyo twaciye mu cyo gihe cyose twamaze muri fiancaye nicyo mbona yuko kizanadufasha no kubaka urugo rwacu kubera ko twagize ikintu cyo buri muntu agahagarara ku wundi so mbona yuko no muri iki gihe kuko urumva twari abana icyo gihe so uyu munsi turi bakuru so ntabwo ushobora kumva abana barimo barwana urugamba rumva ngo nibamara gukora rero n'urubananire ngo nibagera bamara gukora urubananire so ntekereza rero icyo gihe twamaze kuko twari bato byose rumva twakundanye hari na mfite 21
Gusa urumva ntigera mu rugo nyine hari byabanje kunonda urumva birahari igihunga kumva nyine ufite ubwoba ukibaza se buraterwa n'icyo umuntu turamenyeranye ariko ukumva ntago uri tayari ibintu nkabifata bikameneka gukunda abashyitsi bakaza no kubakira bikananira no kubaza umuntu ngo urafata iki bikananira ro bikananira Ariko ikintu cy'ambere cyantunguye na n'uyu munsi tutarabasha kumvikana aho n'ukungira nk'umuntu raho ngaho nyine w'umunyacyubahiro urabona njya mbibona nabibonye kera nkiri mu itangazamakuru nko kujya mu nkuru muri presidence yego nyine ni ibintu biri ku murongo cyane so usanga buri kimwe cyose perezida bakimuteguriye nibaje mu kiganiro n'abanyamakuru nibaje guhura n'abandi banyakibaye usanga ibintu byose biteguye so nanjye rero nari meze ibintu byose biri kuri nari meze na perezida reka ari kuvuga so ndabyuka na kwitsamura akiri cyayi nagira ngo ndigeze guhita ngo yongo banzura iki so ibintu biri kunkorera ni ibyiza urumva nagira ngo mvuye muri dushe ngiye kwamba nguye ngo mbaringi kore kumitiramo ibintu byose yamfashe nk'umwana utazi ikintu na kimwe wakwinjira mu nzu tutakira akamambi cyane inkweto nagira ngo ngiye kuzana inkweto nguye ngo ngiye kuzikuzanira ngo byihorere ngira ndamubwira wambabariye koko ntabwo uri umukozi wanjye wishaka kuba umukozi wanjye twese aha ngaha turi bamwe turareke ive n'umukozi wa mu rugo ntabwo tuba dushaka kumufata nk'umukozi tumufata nk'umuvandimwe urumva ariko noneho nkabona ibintu byose barashaka kubinkorera ngewe negamye ibyo ntabwo nabishobora ndeka ngewe nimeze nimerere uko meze urumva niba ari urukweto nzajya njya kurwizanira aho ziri ndahazi ntiwongere kuvunika ariko ukabona nabwo ntarabyumva neza ukabona ntarabyumva ariko gake gake bigenda bihise urumva nyine bigiye cyane muri cya gihunga uko iminsi izagenda ariko icyo gihunga twese twarakigize no ku musore wacu tubana aha ngaha nta muntu utaramenya ikintu hano umwe amenya itashe buracya
Yunguyu amena ijage cyo nahiriwe mena namenye akantu kumunyu I'm going to go to the house. I'm going to be able to get a little bit of a akaba nabigikeneye mbibona akambira ngo ya ngo nakibazo kurumva rekenze twarayengaga muri remigo ntare event yitugayenga so numbira nta kintu ukeneye ko mfite amafaranga no uzi kintu ndi gukoresha ko nimbonye amafaranga ariko ngiye nimere nk'umusaza nabonye amafaranga ntungu cyo gihe so numbira nta kintu ukeneye ko mfite amafaranga ariko wibuza buzano ati oya ati nta kiba ati rwose yihorere yigumanire so bikagyageze igihe numbona yuko nta kintu nzigira mubaza ko ashaka ngo akimbwire mfata icyemezo ngiye n'umwazanye mfata amafaranga nkamwohereza kuri mobile ubundi ibyo niko bigenda nabimye kukubwira nti nimba utarabikora uhatinze nibwo buryo nari nsigaye nzajya mwoherereza ayo mafaranga umpaye nayiye niba hari icyo ukeneye uze kuyakorera ngo yangwe ngiye ntabwo ayo mafaranga nayashaka so nibyo tukabishwanira mbese yakuze niwe mukobwa mukuru mu rugo iwabo urumva so akura rero ari ku gitsure cya mama we ku buryo ikintu icyo ari cyo cyose kitaturutse mu mbaraga zo mu rugo kitaturutse mu rugo yabaga afite ubwoba bwo kukigeza mu rugo no kukivuga ariko nibura umwe urumva aho nari naraboneye akazi niyo yabonaga amafaranga yagura iki mama akamubaza bigenze gute yabashaka kubona igisobanuro kubera ko yari amaze kubimubwira ariko yakuze ari umukobwa utinya iwabo reka mbivuge mvuge n'akantu kamwe ndakavuze babaga igitarama ariko bibaze ko dix-huit yafataga isuka akajyana na mama we bakajya ku isambu agahinga so n'umukobwa reka mbivuge gutyo nyine twari twemereye nk'abaturage ari ibintu nyine by'amajyambere by'iterambere urumva nari umunyamakuru nashoboraga kuba mbizi ariko nkabona ko ntibimushishikaje so byatumye rero ibyo bya sevarante ntabwo twigeze tugira umwanya wo kujya tubifeta cyane kuko byaranageraga tukabona abandi bantu babikize ntekereza ko nta n'ijambo nigeze mubwira rikomeye mu masevarante yose yabayeho twaravuganaga tukavugana nk'ibisanzwe kubera ko twebwe iminsi yacu yose twahoraga dukundana byose kumubwira tugende tuve wenda turi muhanga mu mujyi tugiye wenda kuri rumina hari ahitwa kuri rumina naho hakundaga kubibi tugende mugurira akantu iki nabyo ukaba ari intambara nesi we gutungurwa no kumva abantu bavuze ngo nasohokanye nesi Musanze byari byose koko inesi ntararenga ku giti kinyoni azamuka gishyoronge ubu ngubu uramufite ubwo bwo uramutwara amayabimenye nta kibazo nkamubwira umuhanga ni hafi y'ikarongi nkubwira reka tugende ikarongi tubyuke hakiri kare tugende saa kumi n'ebyiri urumva urumva tugende ariko saa munani dufite dukata tugaruke
ariko byo urureba ikivu kugera nta kibazo ariko nibazaga ukuntu ndi bubwire mama ngo asohokanye n'umusore dukundane nitaga nibaza imaje mama ari gusigarana I'm going to go to the house. Tuzakatisha tike arere tu tuzayikatishirize muhanga tukatisha tike tujyana ariko tuhave tunakatisha yitugarura yisa ushakira so tukabyemeranwa umugamba kawuzuza ariko harahura nk'iminsi biri ngo rero ngo kamubwire ntabwo yashoboka ubuse ngo umubwiye ko ndi bujya ha twarangiza tugakora impanuka nkabwo niba wowe ni ukugira bari ikibazo ntitubyihorere tugahita tubivamo bikarangira urumva rero ukuntu twabayeho reka mvuge ngo ibintu biri romantike cyane ntabwo twigeze tubigira bo byabiraga wenda kuri telefone tukavugana kuri telefone pe tukaganira tukumva turanyuzwe turanezerewe kubera ko ntitwagiraga umwanya uhagije wenda na nyuma aho yatangiye kujya atinyuka nuko twavugaga wenda tugiye nk'aho ngaho muhanga hafi tukicara niba ari fanta naramubwiraga bakuzanira iki ngo ndanywa fanta uyu munsi naho turi mu rugo arambwira ko sherizwa usuko utarangurira ifi cyangwa yari kubwira reka yiteguriye ukanga ngo yumva cyagiye se ngo ugaze urumva nicyo gikomeye nana arabwira mwese turi muri fiyansa ni baga n'umubaza ifi n'umubaza inkoko n'umubaza urakoze cyane rero reka mbashimire cyane ku mwanya mwiza mwaduhaye ku mateka mwaduhaye urukundo rwanyu kandi ndabihamya yuko hari abantu benshi cyane bari buze kuza kugira ikintu babigiraho mwahuye n'ibintu byinshi muri batoya kandi mubasha kubisohokamo gitwari uyu munsi wenda reka reka burya biba byiza mu mutima muzima urashima yego habayeho ibibi si ibyo twaciye mu bibi ariko ni n'ibyiza byarabaye niba hari abaturwanije ariko hari n'abadushyigikiye twashimira abantu muri rusange twashimira abo dusengana batandukanye nubwo wenda wumva wenda ko twaciye muri ibyo ngibyo utagira ngo wenda n'uturage byose byaturwanyaga bari nk'abantu batageze no muri batanu si byo yego nyine bari bakaze pe kuko meni na venti venti nko mu kwa gatanu kwa gatandatu kwa kari muri ayo mezi mesaje zo naraziboneye n'amaso yandikiye undi amubaza ngo kubera iki mutabwira pasiteri ngo ahagarike jisita na inesi ngo kandi bahora bakoramo inda yezuwe urumva icyo kintu izo mesaje naraziboneye noneho uwo yabyandikiye niwe yari ari kubwira ngo niwe ubakuriramo inda ibaze kubwira umuntu urumva ngo kuki jisita na inesi batabahagarika kandi bakora numvaga gukorera kuri ibyo bintu ubwabyo byari bikomeye ariko ibyo ngibyo ntabwo ari byo tubishaka kureba cyane si byo byarabaye twabiciyemo ubwanjye nagiraga ubwoba bwo kumva ko hari ikibazo cyawe kuko niwe mukobwa wa mbere mama we yashyize nibazaga haramutse hagize ikimubaho agahinda mama we yagira nkumva nanjye ubwanjye mugiriye ubwoba mugiriye impuhwe nkumva n'ikintu icyo ari cyo cyose gishobora kuba impamvu yo gutuma mama bababara nanjye ubwanjye kiri kuntera ubwoba ibyo byose rero byarabaye ariko
twabirenze icyo mvuga rero ni ugushimira abantu muri rusange batubaye hafi memno mu bukwe icyo impamvu nayereye ku itorero nuko iyo biba twari mu murongo utariho ntabwo itorero ryari kutwemerera kudusezeranya sibyo so itorero turarishimira kuko ryaduhagazeho abashumba bose kuva ku mushumba mukuru bose ndabashimira turabashimira muri rusange kubera ko baduhagazeho nabo bagaragaza ko nibura bari kumwe natwe kandi badushyigikiye so abandi bo twashimira abantu benshi twashimira famiye zacu abavandimwe bacu twashimira inshuti zacu kuko nazo zarahabaye mu buryo bwose MC mu bukwe wenda kubera corona ntabwo abantu bose bari kubutaha ariko uko biri kose n'amakuru bagendaga bayabona kandi nubwo bari babizi ko batazabutaha batwaye hafi mu buryo bwose tugira amagroupe menshi tubamo so ugasanga abantu from nowhere nta n'umwe mufitanye isano ntaki barifashe bariteranije batageze no mu bantu icumi bakaguha amafaranga 400,000 akira agenda ukora ubukwe so mu by'ukuri mu bukwe ho twabonye ibindi bintu by'ibitangaza mu barokore nyine turavuga ngo twabonye imana kuko kandi kuko twarayibonye so dukwiye gushima imana ku bw'ibyo byose kandi niba hari undi muntu uca mu bintu nk'ibyo ngibyo ntagacika intege kuko hari akantu kamwe njya nkunda iyo na postings ibintu bitwerekeye kuri couple njya nkunda gushyiraho agahashtag nkavuga ngo love wins so urukundo nyarukundo niba ko gukunda umuntu by'ukuri urukundo rwanyu ruratsinda so ariko iyo hari ikindi mukurikiyeho byanga bikunda mukubiswa n'akantu gatoya umwacaho ndagaca so icyo ni cyo rwamara mvuga gukundana by'ukuri bishobora kuba impamvu yo kugira ngo urukundo rwanyu rurambi kandi nge bose nzi ko wenda bose babishobora ariko niyo muri gukundana biba byiza ubanje gukunda defo z'uwo muri kumwe mukundana mbere yo kujya gukunda kariteze kuko kariteze ejo n'ejo nundi zabura sibyo ariko ubaye warabashe no gukunda ayo makosa ye mbere yuko ukunda ibyiza bye biragufasha cyane nicyo yankundi nta cyiza na kimwe nari mfite ahubwo yankundanye n'ibibi byanjye so bituma none niyo haje ikintu cyiza bimworohera cyane kwishimira urukundo rwacu so rero turabashimira abantu bose muri rusange hari nka groupe yitwa Betel turabashimira cyane harimo n'abanyembaraga bien sûr ndashimira cyane meme na reka nshimire by'umwihariko Ange ukiza vraiment ndamushimira kubera ko nawe twarabanye mu gihe gikomeye kandi nawe ubwo icyo mvuze n'abaracyumva kamera so nibyo ngibyo twashimira abantu benshi ariko abantu bose batureba b'inshuti zacu kandi baradushyigikiye ndabizi bose ndabashimira turarimbana na sheri so groupe tubamo turimbamo ya Azafi Muhanga n'abantu badukunda cyane so nzi uburyo ubukwe bwegereje bafashe igihe cyo kujya basenga batangira gusenga gusa byo kudusengera urumva ubasengera ubukwe bwacu epuruta kandi bwagenze neza so umunsi bazaza nzi ko tuzaburudika ibyo ngibyo ariko ikindi nanone barokore reka nako nkavuge ni kuva aho ngaho nubwo nakiri mu itangazamakuru ariko ndacyari umunyamakuru ni byiza tujye tugira nyine ikintu kiba mu barokore icyo kuvuga ngo umuntu Imana iramukoresha umuntu ni umuhanuzi umuntu Imana iramuhishurira ni byiza ko niba Imana iguhishuriye nawe yagushurira ibintu bibi bibwira abo Imana yagutumyeho ariko ufate n'ibyo basengere ntabwo ari byiza ko ubona ibintu bibi nubibwira abantu kuko reka mbivuge muri ubwo buryo umuntu yaraje aratubwira ngo yarose inesi yashakanye n'undi mugabo ubwo yabyitaga ko ari ihishurirwa yagize so yaraje aratubwira ngo ntidusenge bitazagira gute bitazabaho twarabisengeye kandi ntibyabaye ntabwo twatandukanye ntabwo inesi yashatse undi mugabo so ubukwe bwegereje habura nk'ibyumweru nka bibiri cyangwa bitatu njya kumva numva amakuru yari kuvuga ko
wa muntu nyine ariko kuvuga ngo ari hano narababwiye ngo nibaza uko batarukundo rwa Imana itarwishimye ngo do ngo mbahaye umwaka Yesu we so kwibaza no ah kubera iki kuko nyine iyo ufite yo privilege yo kuba Imana ihari ibyo yakwereka cyangwa yagwishurira ntabwo bivuze yuko nuhanura n'ibintu bibi ntabwo ari itegeko kuko biba ahubwo nuhanura bibi senga kugira ngo ibyo bibi warubonye bigere udufitiye impuhwe yego niba udufitiye impuhwe niba udukunze senga kugira ngo ibyo bibi biveho ahubwo ibyiza biza so byari ibintu byantunguye cyane ariko biranambabaza numva numva ngize agahinda mu mutima ko kwibaza kubera iki umuntu yakumva yifuza ko ibi ari byo biba ku bantu niba waraduhanuriye katubwira ngo wabonye iyo ngo yashakana n'undi bikaba bitabaye wikumva wibabaye numva yashimye Imana uvuga uti Imana ushimwe ko bya bintu bitigeze kuko ubwo niwe wadusabye ngo dusenge kugira ngo bye ko finaloma arahindukira atangira kubatega iminsi none abantu batega abantu iminsi rwose turabinginze sinzi mba numva ntazi ukuntu naba ikindi nyine n'abantu bajya gukora ubukwe bakajya mu gushaka mu gusenga ni ngombwa ugomba gusenga ariko ushobora no gusenga ku giti cyawe kandi Imana ikagushyigikira hari abantu nzi babarukore bajya gukora ubukwe ugasanga kuva kuwa mbere kugera kuwa gatanu ari kuva mu byumba kuva muri iki cyumba akajya mu cyahariya akava mu cyakimironko akajya mu cyakimisagara akava mu cyakimisagara akajya nk'ijari akava nk'ijari akajya nk'ijoro so nshimira Imana ku byo ibyo bitambayeho nta nubwo mvuze ko bidakora si byo bishobora kuba bikora ariko ngiye nanone ndababwira ko binashoboka ko Imana yagukorera ubukwe utazungurutse ibyumba ngo abaguhanurire kubera ko Imana yaguhanurira wowe ubwawe ku giti cyawe aho wicaye Imana ishobora kukubwira Imana ishobora kugusanga ikakubwira kimwe bibiri bitatu kandi bikajya mu murongo ntabwo nigeze njya muri ibyo bintu nafashe umwanya ndasenga kandi pe bigende neza dore nguyu neza twakoze ubukwe twarinze tugera ku munsi w'ubukwe nta muntu ufite ikibazo kiri finansi habi na kimwe ibintu byose biri covered nibuka ko hari umwana Ibrahim aravuga ngo nurangiza ngo ahubwo nyuma y'uko uzashinga microfinance kwiro ko nyine twari dufite amafaranga yarasagutse ku byo twateganya gukora si ibyo kubera ko habayemo ibintu by'ibitangaza niwe ugera ahantu umuntu agutwerera umwe akagutwerera miliyoni n'ibihumbi magana atandatu mu bukwe kandi ntatekerezaga mu buzima bwawe ariko ubu ntatekerezaga ko amafaranga menshi cyane so ni ukuvuga rero musenge mushaka Imana si ibyo musenge mushaka Imana mureke gushaka abantu mushaka Imana izabiyereka Amen. So n'abatarashaka nimugira ubwoba nimusenga Imana izabiyereka nicyo ngicyo nkinje numva navuga isigaye urakoze rero ndabashimiye ntabwo mushobora kubyumva ndabihamya yuko abantu bari bufata umwanya wo kureba kino kiganiro hari ibintu byinshi cyane bari buze gukuramo kandi ni nayo papasi y'ikiganiro niyo ntego y'ikiganiro ni ukugira ngo kigire abo cyubaka kigire abo kigire icyo gisigira nanjye byanjye nabikuyemo cyane niyo ngiye abantu baba bari bato kuri njyewe hari ibyo mbigiraho kamara umwe mbaza amezi makeya mu rugo maze imyaka myinshi mu rugo ariko ntabwo ushaka kubura ntabwo umuntu ashaka kukubwira ibintu isaha yose ugize bateze amatwi ntugire ikintu na kimwe ukuramo iyo ntacyo ukuyemo nuko nyine ubutumva mwakoze rero iyo ntacyo ukuyemo nuko ubutumva mwakoze cyane nta kintu ubwira rwose hari ikintu kimwe reka mbikubwire kuva yamenya ko tuzaza tugakorana ikiganiro nijoro na mu gitondo yasenze avuga Rose mu izina yagusengera ngo mana ngo na Rose umufashe ngo umuhe umugisha ariko mana amen umugisha ni ndabashyire nashaka yongera gusengera n'ubu ngo ugomba gukora ibyo twatangije ariko dushobora kuri sore ineza kugira ngo imereka tuguhe umwanya dusore nagire icyo nisengesho yasenga yavugana cyangwa wavugana icyo ushaka buri cyo ukora nibwo tureka tunafunga ngo njye nasezeye inesi mugiye kudusorera ikiganiro ntibaguhahisha nagiye sinongera kuvuga ngo ndagushimira cyane iyo ngiye kugushimira nyine mpita nishimira na ya timu yanyu yose ko muri abantu nyine banezezaga umunsi ku wundi
bakana baka imbaraga nyine zo gukomeza kubibamo sha menere byo koko ugiye kongera kuvuga se kandi nake tu ikasumuge nyine ko yaje muri anniversaire oya twaje turi kuyamureza uya reka bivuge abantu muri rero n'abana ba banyereze gukorera ururindo n'ubwo guhamagara inyese ngo abimuhanga muri anniversaire ngenze ndi gukora inkurumba n'umunamagaze ejo nake kesha ako timu yacu yari nziza kandi ndi nziza abanyarwanda n'abana beza pe no shouldn't go ngira kuvuga ro ndari n'acetse nande nashimiye Rose ibyarangiye nakoze kubana natwe